se muri Kongo ntahatu bamenaza ariko mu nkuba nkubwiye nta nuko nkubwiye n'ubu bwato bwato bw'ejo bundi bahoze bari ku ngo bumeze gutumurika ngo n'ubwato bw'intambara bushobora kurasira Kigali mu Kivu wishaka wikiza wishaka hiki buyimena umwanzi mu Kigali n'umwanzi uri kubureba ubwo ba mu Kivu ubu ngo babuteretsemo okay nta kibazo nibaza ikibazo bukoresha ariko Kongo ni igihugu kinini kukirinda bisaba bije nini cyane cyo ni kimwe cya kabiri Kongo yari imaze igihe kitagura intwaro yamaze noneho ambrogo yayo nta n'imyaka itanu yari yashira bayikuyeho ku byo kugura intwaro na none nyine urumva rero ubu bwato wabonye yari yabushyizeho yavuze ariko abantu baransetse ati mwibaza ko ari iki cyatumye siko itagaruka ati ubu bwato buriya nabwo bukoze ikosa nibwo bwabo n'ibindi bisobanuro by'uko n'abandi baguze abakongomani bazana ubwo bwato mu Kivu bahise bazana n'ubundi bw'ingabo z'u Rwanda ziri mu nyanja y'abahinde zikorera muri Cabo Delgado batangira kuvuga ngo ngo n'abanyarwanda bahise badiporoyinga ubundi bwato ariko waho gishyira mu mashini kukareba ugasanga niya mafoto yo muri za Cabo Delgado y'ingabo z'u Rwanda mu nyanja y'abahinde ariko wenda ku kantu k'ubwato kukaza ubwato ni ikirindiro gikomeye cy'intambara mu mazi ariko buranasa ku butaka da bwarasaho bushaka bwose se buracubira oya ntabwo ubwo bucubira ntabwo ari sumari ubu barabutwika babuvijije neza abandi nyina bo muhanga bashobora kubutwikira hejuru aho ngaho ntabwo mbize bagushakaho ikisa bwasohoye ntubusubize ariko se nawe uri muntu ariko hari n'ibindi nigize kubona ni filime ariko ni filime nireberaga uri muntu bajya babona uri muntu bajya babona Kongo yateye u Rwanda ngo ikoresheje ubwato ariko se kuki itayitera marisha kuyitera gutera u Rwanda kwa Kongo baba we buriya hayiti yatera Amerika kubera ko bituranye hari ibintu viateri subiza hayiti yatera Amerika oya kuki se kuki Kongo yatera u Rwanda bizi ko bitayikundira ariko Kongo si mpamya kibizi yuko bitayikundira wasanga ama brigade commander bo muri Kongo bajya bavuga tugiye ku rugamba na batawe yanjye kandi asigaranye kampani ebyiri enye zarashize ariko zimaze ihemberwa amafaranga ariko abiziranye na brigade commander wiwe abiziranye na division regiment commander wiwe bakoresha amarejima bo urumva nyine ugasanga icyo kintu cyarabari bavuga ati kwikinsha sa bivuga ni ibiki twebwe turimo kurya ikashe rero twagize amahirwe hafi ijana muri ayo ngayo ijana muri ayo mishara y'abasirikare ijana bagiye kuyagabana na gavana bagabanye n'iki n'iki batangire bubaka amazu Bruxelles nta mujenerali wo muri Congo furu utagira inzu mu bihugu by'i Burayi kuko tujye tureba kuri specificité cyangwa se particularité cyangwa se umwihariko ku makuru tuba tuvuga dufate nk'urugero iyo uvuze East Africa no guhashyiramo ihembe rya Afurika kuko burya na za Ethiopia ushobora kuzishyira muri East Africa ntabwo wanyereka ikindi gisirikare gifite amateka ashingiye ku mizi yigeze gukorana iki gisirikare cya Uganda n'igisirikare cy'u Rwanda n'ibisirikare bifite amateka byihariye muri aka karere k'ibiyaga bigari kuko ushatse wavuga ko ibyo bisirikare by'impanga byonyine biri muri East Africa by'impanga ushaka kuvuga iki mu kubyita impanga nyine bakubwira ko rwose ushatse kuzana akantu k'icaku nubwo waburizanye muri Burag ntiwamenya aho wagutwariye mu birere bakubwira ati tutashaka kugarura nk'ibya kera yego urumva rero ahangaha mbivugiye iki bivugiye ko nkacishijemo kugira ngo twumve ko ikimbirane ntago ikimbirane turirebera muri angle yuko risenya gusa yego rishobora no kubaka abantu bari manajinze neza kugira ngo icyo gihe cya post conflict bakijere neza bakibyazemo aho kugira ngo bazashwane buriya ni nko ku muntu wakubaka igorofa y'amataje ijana umutekinisi umwe jenera akazajya gusubiza mugeze ku itaje 98 kandi usubiramo itaje ya kabiri afazari wakubaka imwe imwe ugenda uyishyira ku murongo ukazagutinda ariko ugenda ukosora itaje ku yindi aho kugira ngo uzakosore inyuma bigeze kure yego wenda na nimo nenga ko kwari no kunenga bundi buriya ko ntabwo bari bakwiye kuba barashwanye cyagiye ndabyemeye ahubwo ntibari bakwiye kugeza uyu munsi bagisabana bagisabana cooperation bilaterale nabonye televiziyo nziza kwa Ndode Diemano wayitugurira n'abana barabimenye ko agira ibikoresho byiza by'imvaburayi kwa Ndode Diemano wahasanga ibikoresho bya elektronike by'imvaburayi hari water dispenser gaz cooker amaradiyo televiziyo ibikoresho bishyushya amazi bituruka ku mugabane w'i Burayi wahasanga nanone frigo
amagaze y'ubwoko bwose kandi uguze gaze bayikugereza mu rugo. Ni naho wasanga Canal Plus na Canal Box, bafure kubakeneye umuziki, imashini mesa, rice cooker, blender, microonde n'ibindi. Iduka Donde Diemanu warisanga mu mujyi wa Rubavu rwagati ahateganye n'isoko rya Gisenyi ku igorofa rya Unity House. Waduhamagara kuri telefone igendanwa 0787076368. Gana iduka Donde Diemanu urasanga ibikoresho kandi ku giciro cyiza. Kongere dusuhuza abantu mwese mukurikiye Bwiza TV muri gahunda zitandukanye murimo turabasuhuje kandi tubaye ikaze. Turi ku itariki ya 26, turacyari mu kwezi kwa gatanu mwaka ni 2024. Njye buri kubasuhuza mbaha ni ikaze, nitwa Shadrake, turi mu ruvugiro special. Ubwo turi kumwe nande mu ruvugiro special? Turi kumwe na Marshal hano kuri iyi mikoro ya kabiri. Nawe ndagusuhuje kandi ngo ikaze. Urakoze cyane Shadrake. Yaciye iminsi Ndiyo yari baye myinshi yerukana hariyo kwa gatatu twari kumwe ra sinibuka nanda kwanya na Denis ngirango kwanya na Denis so ngwayikaze rero suza bakunzi ba Bwiza TV ubakire mu ruvugiro special rw'uyu munsi aho tugiye kuba tugaruka ku makuru nk'ibisanzwe aba yaragarutswe muri cyo cyumweru ariko tukanagaruka ku makuru abagezweho kuri uwo munsi nyirizina. Ndabasuhuje bose aho barereye rero mu mpande nye z'isi, ndabizi ko badukurikira bari kumigabane hafi ya yose ariko gura n'undi yakurishira ku nkike. Dusuhuza abadukurikiye bari nubwo bari kose mose muri karitsi yacu naye twabaheraho da. Hari nk'umuntu rwose uvuga uti Bwiza ni kinyamakuru cyacu hano Nyamirambo. Ubwo rero abangabo tubahereyeho ba Epiphany kuri 40 Karangwayire ndamusuhuje ko bane abakunzi bacu bose tukaza kwasuhuza ku musozo bisubataka na yubwiye ngo suhuze buri rusange ariko iza kadasoba kuyisuza isuhuza ariko ubwo se urumva ndi busuhuze nkongera ngasuhuza nyuma kare aho manuka manuka ahubwo ndabarangije ubwo ngubu abiburayi, abo muri Amerika, abo muri Aziya, abo muri Canada ahe n'ubwo special tudasuhuza se rubaho turaza kubasuhuza Marisha wenda ho gato turehe no kuma commentaire yabo ho gato nyine bijyanye n'uko makuru uyu munsi ndabona ashobora kuza kuba menshi kandi twiye ya gahunda ko ikiganiro kitagomba kurenza isaha. Je nabashoje wewe wabashoje ubwo gya kanye mbaye ngakuyeho sawa uragaruka noneho uvuga kuri commentaire zawe ndagaruka mbatashye. Aha, ubwo rero tubahaye ikaze muri ubwo buryo bwa rusange tubabwira tuti muze tubagezeho ibiri kuvugwa hano mu Rwanda mu karere ndetse no mwicyose muri rusange mu ruvugiro special. Icyumweru cyari kifashe gute, ubwo hari kuvuga iki by'umwihariko ikintu tugiye kugarukaho cyane Marshal, tugiye kugaruka kuri hari utuntu nakomeje kubona urumva hari abantu bitwa RDF akaba n'abantu bitwa UPDF bi minsi bafitanye collaboration umubano. Ngenda aza kuvuga ngo ntusanzwe ejo bundi hariyo muri Uganda bari dufite umunyarwanda yari yagiyeyo ni Major General Patrick Karoleto. Ejo tujya kubona tubona noneho umugaba mukuru w'ingabo nawe ariyo Posta Mubaraka Muganga yari kumwe ubwo nabo yari kumwe na mugenzi we nawe ni umugaba mukuru w'ingabo za Uganda. Abagabo bari komeje kugenda bahura abantu bakibaza batariko ni ibiki biri hagati ya RDF na UPDF. Ubwo Marshal nanjye ndashaka kuntera mu metero mu iyi minsi ariko uguze no kubihuza niba uri bubishobore zebe ukuntu wanabimpuriza ni gikuru ndi kubona hano kinini kivuga ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku bijyanye no kugura intwaro ngo iri hejuru cyane yaguze intwaro rwose urwego rwo hejuru umubano wo mu karere niba abagabo duturanye hakurya yari bakomeje kugura intwaro ejo bundi bwo nahoze mbona ubwato bwabo karaha butaka ngo bazanye ubwato ngo budasanzwe babushyize ngo mu Kivu niba ya gahunda yo kurasa kuri Kigali bibereye hakurya iri yariyo bari kuguririza intwaro bari iri gutuma ingengo y'imari igenda ariko kuguraza no kubimpuriza nanone n'iki kintu cyo kuba igihugu
kirimo ibibazo bitandukanye ariko ugasanga igisirikare kirimo kwitwarira hafi ku ngengo y'imari yose ngo kimwe cyakanga kimwe cyakane kimwe cyakane cyose kikoreshwa mu kugura intwaro nibyo bibazo Kongo ifite ariko wenda biranashoboka ko byaba ari byo bibazo ariko urumva nawe wakwibaza se iki gihugu kukigihitamo kugura intwaro kandi abaturage bacu bafite ibibazo byinshi byakabaye nabyo bihabwa agaciro impunzi ni iki nta gutura impunzi ni ukugura intwaro nta kubaka amavuriro ni ukugura intwaro nta kubaka amashuri ni ukugura intwaro ni ibiki kubera iki ni ugutera ubwoba ni ibiki biriya bintu ubona byo uraza kubinterera mu metero hanyuma ibindi twaza kurebaho ni uko byifashe kugeza uyu munsi turi kuvugana ejo uyu munsi turi kuvugana bwo nyine kugeza ubu masaha dukora iki kiganiro ndabona nta mirwano hari iri kuba gusa ntibisanzwe ko ku cyumweru imirwano itapfa probability turaza kugeramo hagati wenda yatangiye yatangiye ntabwo bareka kurwana ejo hashize imirwano yari ikaze yerekeza muri Sud Kivu amakuru nabonaga nuko hari uduce mu Venetura yigaruriye tuza kugenda tugarukaho tukatubabwira bigaragara ko muri Sud Kivu mu Venetura yamaze kuhashinga ibirenge ariko kandi ukihashinga ibirenge niko nabo ku ruhande rwa FARDC bavuga ko ngo bari determine ku kuyirukana ubu rero uburyo bayirukana ishinga ibirenge ubu none ntagaruka kwirukana no kwihorera eh bari no ngo no kwihorera bari leopard revenge bari revenge leopard ntumbaza hanyuma hano ndabona ari n'ubutumwa bunini bwa Lawrence Kanyuka ari kuvuga ko ngo we must unfortunately draw your attention to the serious abuses committed by the Kinshasa regime against our fellow citizens who go to Goma whether for family visit or for economic activities. These Icyongereza nano ntari bumenye icyo aricyo which amount the real state terrorism must be strongly condemned by all. Mvuga ngo ari kwamagana cyangwa se nyine AFC bari kwamagana ibikorwa by'ubunyamaswa bikomeje gukorerwa bamwe mu bantu b'abarwandofone bo muri biriya bice bafite bagigoma mvuga ngo uyu ugigoma uragenda ariko kugaruka kikaba ikibazo bari gukorera ibikorwa by'iterabwoba n'ubunyamaswa nyine ndabona hari amafoto y'uwo yashyizeho tuza kubabwira ndetse ubwo no muri rusange tukaza kureba umugani ino leta komeje kwemeza yuko abaturage wese uvuga ikinyarwanda wese atagomba kuba muri kiriya gihugu ibyayo aho byerekeza ubwo hamwe n'andi makuru yose yaranze iki cyumweru tubahaye ikaze mu isanzure kandi mutange ibitekerezo mu subscribing mukore like shares ndetse na comment kugira ngo tubone ko muri kumwe natwe hanyuma na gahunda yo gutera inkunga Bwiza TV nayo ntimuyibagirwe nimero niyo ngiyo iri ku kiganiro so Marisha reka tubyinjiremo duhere kuri kubera yuko nyine tujye gutera uburezi duse n'ababwibanje nubwo atari byo neza turebe kuri iyi visit ya General Mubarak Muganga muri Uganda ije nyuma ya Major General Karuretwa wenda mbere yuko tuvuga ibikubiyemo banza utubwire umubano w'igisirikare cy'u Rwanda n'icya Uganda muri rusange ubundi wowe iyo urebye bijyanye na situation yuko mu karere byifashe usanzwe ubona uko mu karere bimeze ariko noneho uyu munsi uri kubona igisirikare cya Uganda n'icy'u Rwanda biri kugirana collaboration cyane ubwo iyo mvuze ngo mu karere uzi uko byifashe mba nshaka kukwibutsa ko hari abavuga ko ibyo bihugu bibiri ndavuga Uganda n'u Rwanda bishobora kuba bifatanyije gutera inkunga mu Venetura abo ngabo urabazi hari n'abavuga iby'uko Uganda nakubyo nabyo birazwi nta nubwo ari cyo bavuga gusa Uganda iri kumwe na FARDC ya Congo muri ya operation yo guhiga ADF byose bihuje ibi bisirikare umubano wabyo uvuga hiki nje cyo navuga nuko iki gisirikare cya Uganda n'igisirikare cy'u Rwanda ibi bisirikare bifite amateka byihariye muri aka karere k'ibiyaga bigari kuko ushatse bavuga ko ibyo bisirikare by'impanga byonyine biri muri East Africa bimpanga ushaka kuvuga iki mu kubyita impanga nyine impanga abantu baravukana biravukana byavukiye kimwe kwa gukunda isha ntabwo biravukana gutyo nicyo kiri bugumvikane neza kuko iyo uzanye izindi pronunciation byatera ikibazo bizuma ngo kimwe icyo kimwe nticyo naje ntemera yego kuko
tujye tureba kuri specificity cyangwa se particularity cyangwa se umwihariko ku makuru tuba tuvuga dufate nk'urugero iyo uvuze East Africa no guhashyiramo ihembe rya Afrika kuko burya na za Ethiopia ushobora kuzishyira muri East Africa ntabwo wanyereka ikindi gisirikare gifite amateka ashingiye ku mizi yigeze gukorana ngo mbwire ngo KDF na UPDF KDF ni Kenya Defense Forces yego TPDF na Tanzania People Defense Force ya Tanzania ngo mbwire ngo hari ahantu byerekana yuko mu buryo bw'amateka abanyakenya bigeze bakorana bigeze bagira gute ushobora kubishakira mu buryo mpamvu zitandukanye wende hari nkaho ibihugu bigeze gufatana urumva mu gufatanuka byaratandukanije ngo ariko zarigeze gukorana hamwe ndavuga ko impamvu z'abanyeshi zatuma rwose ubona ko abantu bigeze guhuzwa mu mateka bigeze guhuzwa ariko se ubu baracyari kumwe cyangwa izi visit ubwo wenda zaba zigamije kugarura ubumwe wenda bwaratokojwe ubwo impamvu mbivuga gutyo tuzi ko hari igihe bigize kubaho aho gushwana hagati y'u Rwanda na Uganda ariko nyuma biza kwiyuga tuzi yuko icyo gihe kuri uko gushwana tansiyo yari hejuru ku buryo n'umwuka w'intambara washobokaga byarashobokaga ko ibihugu byombi byakoranamo buriya bwiyunge buriya bwahise bugera ku rwego rw'uko nanone izo mpanga zitashwanye njyewe ndikomereje ku by'impanga niyo komante ndayigarukaho dore ko ugendana n'abasore agendana ubwungu ndi mu mateka uwugeze ngo gushwana shano visa na itangutere no mikoro babarira ngambabarira nta kibazo icyo mbivugiye rero nashaka kuvuga nuko nyine urabizi mu ruvugiro umuntu wagomba no gusobanurira abantu impamvu ibya isera n'abandi n'ibisirikare impanga sure erega hari uwavuga ati we bite byanyu ko buriwe kuri gisirikare gihaha mu kindi ubanza ari ya maraso yanjye yihuse nari nabyumvise noneho ubu ngubwo nakunda twari dufasha akantu k'urugero gatoya ukuntu uko kuba impanga gushoboka ku ngabo yego zigeze gufatanya igihugu kimwe tukabona ubwigenge wewe nakindi kajya gute zigatandukana ariko cya gisirikare kimwe nihuse nka za Ethiopia byakunda kuko ushobora gusanga umuntu wo muri Eritrea yarahoze mu ngabo za Ethiopia bitarashwana ngo Eritrea yigenge Ethiopia isigare yonyine na za Somalia wayibona ko Somalia isigare muri East Africa ushobora kubona muri Somaliland Puntland n'ahandi ariko wageze kuba mu gisirikare gikuru cya Somalia ibyo ariko urumva ni mu gihugu imbere ntabwo ari ku bihugu bitandukanye rero igisirikare cy'u Rwanda twihuse amateka yacyo ikindi byari gukunda ne FARDC iyo bitazagushwa iyo u Rwanda na Congo bataza gushwana ku bwa Rolande Desire Kabila kuko uziko hari umujenerali w'u Rwanda wowe ingabo za Congo bitaga FARC forse rume congolese jenerali Kabarebe iyo bitaza guturunyana ubwo buhanga ibyo ni twise impanga ubwo yari kuba ari triple ari impanga ya batatu yari gushoboka so rero ako kantu u Rwanda igisigara cy'u Rwanda na Uganda ariko ako kantu uzanye muze kukitaho n'ujya kunsubiza cya kibazo ubwiye ngo ndakwihutanye kuko umugani bo barashwanye birangira bashwanye byanya byo na n'ubu ngubona ko kwiyunga biri komeje kugorana nta nubwo ariko hariya ni nka gusubiza ntabwo ndivuga ko hashwanye ingabo hashwanye cadre politique burya ingabo zose zigengwa na politique ntabwo turi bugereke turimo kuvuga kuri ishuri ya gisirikare kandi abasirikare nta nicyo bajya bapfa bashobora kuvuka nuko nabikubwiye na politiki ziba zavukanye kandi ubwo ngubwo kuko abasirikare bakurikira umurongo wa politiki ntabwo politiki ikurikira umurongo w'abasirikare hari rero hashwanye abadaya politiki ariko nyine n'abasirikare kazamo umurongo wa politiki ntabwo politiki ikurikira umurongo w'abasirikare mu buzima burya hari abantu bajya bavuga ngo nkwena nk'umukomanda w'ibiturika ngo uri mu karere ngo we ngo na meya ngo nindi uyoboye undi meya bamuyoboye iyo ahuye na meya ntiyavuga ngo ndi generali ngo niye kumuhisarute amuha ibye rwose kandi ari meya ukana abantu bajya bakamenya so tutari turi kuri ibyo rero nari ngiye mu mateka bujya amateka ni meza kuyasobanuza u Rwanda na muri East Africa n'ibiyaga bigari na Uganda bafite igisirikare cy'imvukira zavukanye kuko bafande Kagame babaye muri UPDF urumva hari nabo tubona nanone hari nabo tubona mu Rwanda benshi cyane bahoze mu gisirikare cya UPDF hafi y'aba bajenerali bose usanga baranyuzeyo ubwo rero umuntu akavuga ngo icyari ku making an use nubwo turi bujye mu bibazo wambajije ni ukubaho ubwo ibisirikare bita nigeze kumva jenerali Muhoozi
akiri umugaba mukuru w'ingabo z'Uganda ku butaka yigeze kwifuza gusaba kugisirikare cy'u Rwanda n'icya Uganda byakora umubano wihariye ibi bita cooperation bilaterale militaire bilaterale nyine ukibaza ahubwo se abantu bimvukira gutyo ubundi wako uhita wikora ubu wasaba umuvandimwe mwavukanye impanga ngo tuve indimwe mwaronse rimwe wapi nubundi ikigize inkuru ni nacyo kiri mu bibazo wabajije ni kubera iki mu myaka 40 n'ingahe yose haba harimo hasabwa cooperation bilaterale kwa Muhozi kuko nabisobanuze kuba ubone ingabo z'u Rwanda n'ama timu atandukanye ariyo yekereza ko wasanga n'icyo Muhozi arimo kubaka Nama akavuga ngo Muhozi ubwagiye gufatanya na Mubaraka na Mubaraka cyangwa se umuntu akavuga ati kubera iki iyo kubera iki rero tuvuye kuri kwa kuba impanga niyo subiza ikibazo cyawe buriya ngo nta zibana zidakomanya amahembe nibyo izi ngabo z'u Rwanda n'iza Uganda zararwananye ariko ziranarwana ubwazo ariko nubwo turi bugarukeho abahanga bakakubwira yuko aho kugira ngo abantu babeho batekereza ko batagira na crise ahubwo babaho bakagira na crise ariko bakayikemura positively ntuzibwire yuko buriya kuko habaho na makrize ibyo bita conflict zisinziriye ibyo bita intambara zisasiweho yego ariko iyo zibaye open abantu bashobora kuziheraho bubaka ibindi bikomeye twapfaga ibi yego mukabiganiraho bigakemuka bikarangira ikibi no kubisa no kubirenza hejuru yego nuko tutarajya muri Kongo buriya ni bari ikintu cyateye imbaraga ya M23 ihora yitwara kagishobora gutuma M23 munsi yiyumva kuriya yego nuko yashwanye muri 2012 ikabizi ko bitazasubira abantu bakurikirana makuru hariya bakubwira ko rwose ushatse kuzana kantu kica kuri nubwo waburizanye muri blog ntiwamenya aho gutwariye mu birere bakubwira batutoshaka kugarura nk'ibya kera yego urumva rero ahanga hambivugiye iki bivugiye ko nkacishijemo kugira ngo twumve ko ikimbirane ntaga ikimbirane turirebera muri angle yuko risenya gusa yego rishobora no kubaka abantu bari managinze neza kugira ngo icyo gihe cya post conflict bakijere neza bakibyazemo aho kugira ngo bazashwane buriya ni nk'uko umuntu wakubaka igorofa y'amataje 100 umutekinisi umwenjenera akazaje gusubiza mu gihe ku itaje 98 kandi usubira itaje ya kabiri afazari wakubaka imwe imwe ugenda uyishyira ku murongo ukazagutinda ariko ugenda ukosora itaje ku yindi aho kugira ngo uzakosore inyuma bigeze kure yego wendana nimonenga ko kwari no kunenga bundi buriya ko nabo bari bakwiye kuba barashwanye cyaje ndabyemeye ahubwo ntibari bakwiye kugeza uyu munsi bagisabana bagisabana cooperation bilaterale ishwana ryo turyemere yego ariko imyaka ibaye myinshi kubera iki ujye ubona nka Kongo n'abandi batandukanye buryo barimo gukomanga ku mikorere y'ingabo z'u Rwanda cyangwa iza Uganda ushaka burya ushaka kunenga ntago wamubuza cyagushima yego n'ubundi arije abajashaka kubatwarira hamwe ni ingabo zarwanye hamwe muri Kongo zirukana mu butu nazo zirirwanira ubwazo gisanga n'inshuro zigeze kuri zingahe urumva zijya zirebana igitsure mu myaka ishize urabizi ukuntu byari bimeze aho Muhozi yavuze ati intambara y'ingabo z'u Rwanda n'iza Uganda yari intambara y'ubucucu ati niyo yari igiye kuba Muhozi avugisha ukuri kwinshi ntagajya aca ku Rwanda ku buryo rwose ntatinze kuri no intervention ingabo z'u Rwanda na Uganda bifitanye amateka ahubwo kudashyira hamwe kuba batashyira hamwe nkuko biri mu byifuzo bya Muhozi nicyo umuntu yateraho ikibazo kuko n'ubundi none se buriya aho umwe yajya icyaba kuri umwe ntabwo biri adamant ngo tuve ngo cyaba no kuwundi ariko tuvuga nk'urugero nka Uganda iratewe cyangwa u Rwanda ruratewe n'urugero wenda umuntu araza arufashe ku munigo urumva Uganda yasinzira cyangwa u Rwanda rwasinzira reka nkubwire mu buryo bw'amarangamutima ntabwo mbishyizemo itekinike ntabwo byashoboka ko igihugu kimwe cyahura n'ikibazo ikindi gikanuye rero gye nicyo ngicyo navuga warugiye kubikomozaho icyo ngicyo cyo kuvuga ngo umwe ntiyaterwa ngo ndasinzire ntago bishoboka ariko none wari wambwiye uti ino cooperation yabo wowe uri kuyibona nkaho ari cooperation yo kugira ngo nyine bakureho icyo kintu cyo kumva yuko hari igihe gishike cyaba cyarashize cyangwa se gikwiye kumara batari kumwe ariko nanone gira ku karere uretse no kugikuraho ugeze ku buryo akarere kameze ugeze kuri ubu buryo mu karere tansi hari kuri ubu ngubu uranabizi yuko ari abavuga bati u Rwanda muri DRC rurahari
na Uganda irahari irahari bari gutera inkunga mu Veneturu juste ukiraho ngaho nakorekaga yuko niyo batifatikanyije iyo ushaka kubatuka abatukira hamwe abatukira ushaka kubatwenga cyangwa kugira gute abatwengera hamwe rero bakavuga bati ubundi kabamba yambaye ubundi niba ahavuzwa urwanda nibiroze bishambuke ubundi nibya bindi eh ahavuzwa urwanda nubundi ushaka dushyiramo twese sure nguwo muhoza ruko ngo za operation rudahigwa nabo ntago baboroshye urumva ubuse koko cyabantu bandreka nkubwira Uganda n'u Rwanda kiri gutekereza ko bashwana negative ntago nyine ni nkuko waba ufite umuvandimwe yego mukagira ibyo mutumvikanaho mwapfa masambu mwapfa iki niki ariko ibyo wigira byose kuri CV yawe sure yaba ari umubyeyi yabarinde CV yawe izazigire gute bandikemo bandike ko ukomoka ugira gute yego ubu buvandimwe bushingiye ku maraso rero erega wibuke neza yuko izi ningabo zaturutse mu mwishyamba zombi ari NRA NRM bari mwishyamba ari RPA RPF kuzamuka kujya kwa RDF aho usuruka ku munongo w'ishyamba yego ntabwo ari ingabo zaje ngo ziforomwe n'ababirigi urumva cyangwa bongereza ngo dushinze ingabo ngo musigare mwirwanaho ni ingabo zavuye kugite y'umugisha isomaga kugite cy'umuruho yego ni imbuto z'imigisha zavuye kugite cy'imiruho mu mashyamba urumva bamwe mu birunga abandi zahe hose rero no kuba aho bavukiye ari ahantu hakomeye mu karengane bari bafite bombi ku mpande zombi ni ingabo zishobora ku understandinga icy'umutekano muke cyangwa si ihungabana ku muturage cyangwa ku ngabo bivuze imwe kandi buri zose kandi zikabigira zikaba zifite amateka ubwo tubikwaye gutyo waruje ku karere tugenda twambuka ndahonkiri abashidikanye imikoranire ya UPDF na FARDC ya Kongo ntibafite ishingiro nkurikije ukuntu uri kubimbwira abashidikanye imikoranire ya ubundi busanzwe ingabo zemereye kujyana imibano liberatorale utitaye ngo kugihugu kukindi kuko na Uganda ntabwo iyo bilateral military cooperation ari cyo gihugu cy'ambere yababigiranye cyangwa urwanda nago ntago gwa ari ubwambere ariko nanone ntago habura particularity cyangwa ingredient umubano mushobora kuba wisangije undi mubano w'ikindi gihugu n'ikindi bidafitanye rero kubirebana na Congo Uganda na Congo bafite uburenganzira bwo kugira umubano wa gisirikare ariko kaba wavuga uti niba umwe ari 3 star undi ni 5 star cyangwa 4 star ubu ugiye kuburanka ukawuha inyenyeri ukinjira mu mateka bano bahujwe n'iki bahujwe wenda n'impamvu hari ya ADF cyangwa se kandi n'abaturanyi basanzwe nta n'ukundi kuntu banabigenza ariko baba bahujwe n'ubuturanyi na menace n'ubuvandimwe ko ari ingabo zavukiye mu mashyamba icyarimwe zose kandi zigafata ibihugu zikagira aho zibivanaho zibigeza ariko nyine igihe babandi bari bahujwe nyine n'imikoranire ndavuga UPDF na FARDC igihe bagiranye ibibazo na babandi bahujwe n'ubuvandimwe ubwo bagiranye ibibazo na RDF ku questioning ndashaka kujya numve ko wemeranya n'abakwestioning imikoranire ya FARDC na UPDF kubaho kubavuga bati mwebwe turacuditse ariko urabona nk'uko Burundi byarabaye Burundi hari abasesenguzi bavuga bati cyatumye neva ahitamo gufunga imipaka kagaragaza ko rwose yitandukanyije n'u Rwanda kandi ubwiyunge bwari bugira kugenda bugira ahantu bugera nuko yarebye aravuga ati ntabwo uyu mugabo witwa Chisekedi ari bunyizere mu gihe cyose ndaba nkifitanye ubucuti n'u Rwanda so ndibaza ubucuti RDF ifitanye na UPDF FARDC iburebe ikavuga iti turakupa ibintu byose bishobora kuduhuza na UPDF kuko ihura na RDF kandi RDF tutayizera yaba idafite ishingiro ubundi ntabwo nkoresha ijambo ishingiro ndavuga logique yego kuko ishingiro ryo ntaryo impamvu ntaryo no kubera iki nuko muri diplomasi yaba diplomasi y'imiliteri yaba diplomasi y'ibihugu isanzwe iyo ugize amahirwe uwita umwanzi wawe yego akagira inshuti nanone yumwa inshuti ari umwanzi wa simbizi urafashe kubisobanura ayo mahirwe bitangiye tubyumvira ni ukuvuga ngo u Rwanda ntirwumvikana ko ngo si turi mu ruvugiro se ntacyo twihutisha niba UPDF ari inshuti y'u Rwanda noneho UPDF ikaba ifite n'imikoranire n'ingabo za Congo u Rwanda rukaba ruri muri conflict na Congo biba ari inyungu ku bihugu byombi kuko uba ufite uwo watuma ahunde muri diplomasi ushaka kumenya nuko diplomasi ikora na amahirwe rero uwo watuma kuri ku wundi nabatubwiriye kandi birakora ibyo ngibyo buryo buriya ushobora kugira imbohe za FARDC wenda nk'ibihugu birwanya ukazibwira UPDF tuzinshyire FARDC cyangwa UPDF ikagira imbohe z'u Rwanda bati UPDF tuzinshyire kwa anko urumva
ujibonu kuhu nga Palestina nga kubiso banura ijihuzi Israel na Hamas bari ya Ismaili haniye ba kuru ba Hamas ba muri Katari aliku Israel ya chunzaneza huko imzi urukicho diplomasi sobanu ye kuba abo bantu bitwa karabanzi ba Israel ntabwo Hamas hinduka umwanzi wa Israel ahubwo bashaka gufunguza imbohe bazidiringira idoha urumva nubwo batajya bahura amaso ku maso Mossad yidoha Hamas natwe tudaka tuba muri uyu mugi wa idoha umwe yaba ari Remera undi yaba ari Gisozi ucyura imbohe akayicyura ucyura imbohe akayicyura yego urumva ko icyo gihe ibihugu abantu bafite amakimbirane baba profise inshuti yabombi ntabwo rero muri diplomasi aba munyangire Yeah. Kongo cyo bavugaga rero cyabobwa kandare. Nuko yabayisutse mu muriro wa munyangire. Kavuga uti rero kandi barabivuze koko mu minsi ishize. Bati mwega muzatahi wanyu ubwo turwana n'u Rwanda mukamwumvikana n'u Rwanda muzafunga imizigo mugire muvanga. Nta nubwo babikoze ku Rwanda gusa babikora ku bihugu byinshi. Babikora ku bihugu bitandukanye babikoze no kuri Algeria. Babonye gikoranye n'u Rwanda bahita bazamura ama emotion bati iki gihugu batoba ugomana. Uri umudiplomate mwiza rero wa profit icyo kintu kakibyaza umusaruro. Ntujye uraho ukivuga buri munsi ukakigira nka plan B ukavuga uti nubwo dukocwana na kirya gihugu ariko tufite akantu twibikiye yuko hagize ufata undi kugakano uriya twamwitabaza akaza kudufasha akadufasha gukemura ikibazo dufite nicyo gihe ntekereza ko wabigira reserve aho kugira ngo bigire inzika no kugira intambara ariko akantu nashaka gushingiraho so ubwo ubyambuye rya shingiro nandi kuvuga hari byagira oya ntabwo nabyambuye ishingiro na twahinduye inyito ntabwo nakwambura ishingiro ikintu umuntu yatekereje ntabwo ari demokarasi sure eh noneho tutarajyaho rero buriya hari ikibazo nashatse natekereje kuri bumbaze ndatekereza ndaheba ikihe ahubwo kuvuga uti mu karere havutse ikibazo niko ntekereje nanjye na opinion yanjye havutse ikibazo wenda muri Stan Congo ibivuga mu byaga bigaye n'ibyinshi ibihugu biri muri yase Burundi burimo Congo irimo Uganda irimo Rwanda rurimo n'ibindi bihugu none tuvuga ko tujishingiye nko kuri yase mu bihugu bigize bamwe barimo kubaka ikintu kimeze nka military bari atura military cooperation ubwo turafata Tanzania nubwo iza yigize SADC dufata Burundi bwo budafite nicyo bwigira urumva uhomba ariko bwibereye mu kazi noneho bajye hamwe ushobora kuvuga ute se mu gihe iriya sphere irimo kugenda yegera nayishyira hamwe buri hari attention Shadrake nta mikino ikini ijya mu bintu by'intambara cyangwa se by'ikiniki buri akira kintu abarundi bakoze n'abakongomani ushaka kugifata kubera amakuru tubona kuri social media ukavuga kare bariya ibyo bagiyemo ni ibintu biri simple that ariko ntabwo ari kubimeze ese koko uribwira yuko ibihugu bibiri bya kwikura muri yasa bigahuza ingabo kandi bisanga mu ingabo umutwe w'ingabo uhuriyeho n'ibihugu byose ya East Africa standby force no kuvuga ngo ingabo za yasesanga mu mutwe w'ingabo ndabyumva none abandi baciye ku Rwanda bakoze umutwe w'ingabo wa babiri hari ubwo ngubwo marishari yabe opinion yabisesengura ibindi bihugu byasigara bisinziriye byo erega nta mutware kabiba ubaho ushobora kuvuga ate se bari yako bihuje ari babiri Kongo n'u Burundi ni ibihugu bro urumva sure twebwe target yabo ni iyi nuko destroyinga ikindi kuko baranabivugaho nuko ugena ibintu ko nukubaka imbaraga zihindura ibintu mu karere uko ibintu none abandi bakireba bakavuga batari ko muri za 80 na 90 kuzamura muri 2000 aho 90 cyane ubwo turavuga 93 kabiza namaze muri Kongo twebwe nk'u Rwanda na Uganda nubwo urundi butwibese twashobora guhagurukira icyarimwe yego tukagenda ku bintu bigenda tugatanga imirongo none umuyaga waturuka garuguru bari abaza twigaranzura ugaturuka hepfo tukazisanga ari bo barimo kugenda ku bintu bigenda erega nabo Kenya uyitaye he ntabwo nubwo nayo iri kumwe na Uganda n'u Rwanda hano ntabwo kwa assuminga gutyo nubwo itabamo kuko Kenya yo sinzi natubi bonwa yo kubijyaho yibere no muri za NATO n'iki byose Kenya iri mu kazi kose yamaze kubasiga irabatambura urumva ntabwo ari ihame yuko ibihugu byose bifunga inguni n'ubundi nibyashaka gukora ama axe y'imirwa y'ibisirikare hari n'ibindi bishobora gusigara biri netire nabyo yego cyangwa se bigaheza inguni ntabwo ari itegeko rero ariko ukibaza ngo niba alliance y'u Rwanda na Uganda yarahinduye ubutegetsi muri Congo ntawe bagesheje inama bari koze baragenda icyo nicyo kubera iki abandi bataba barakopeye uwo modeli bakavuga bati uriya mu twagira ko bibigenda iriya nkubi yaturutse ruguru natwe twubaka indi natwe tuzakore ihindura mbutegetsi rizamuka abandi baramanuka kandi barabitangaje Burundi ntagari ibanga barabitangaje ko bashaka guhindura ubutegetsi mu Rwanda burya kandi ndiye nakubwiye yuvuze u Rwanda
ubwo na Uganda ntago buyisize ntago wayikora urumva byoroshye eh barabivuze cisekedi we ntago ari bangora bitangaza bano abantu bashobora kuvuga bati reka tuzahindura natwe ubutegetsi tuzamuka none habanga bano bakavuga ati ariko baruze nibende bari abantu byo barimo twe kubyita imikino ishura kandi uvuze koloneli Gatabazi niwe mu ngabo za Uganda mu myaka muri 2022 ngo wenda bavuga Katabazi eh Katabazi avuga ko ibibera muri Kongo bishobora gusiga bihinduye amaguverinoma n'ubutegetsi hashize iminsi Tshisekedi ati nabikora hashize indi minsi uri ya Burundi ati nabikora hano rero mu karere k'ibiyaga bigari ndabona ko hashobora kuvamo cyangwa muri yas ibiyaga bigari hari ibindi byinshi birafasha byose ugiye kurebona bifasha igihugu cyo mu biyaga bigari kitari muri yas ntago ari byinshi ariko ibyo muri yas biri mu biyaga bigari kuko iri yas RGL yose ni biyaga bigari ubona ko ibiyaga bigari bibarini binini cyane kurusha na yas kuko ushyiramo ibindi bihugu biyaga bigari by'ibinini n'ibindi birarije cyane kurusha yas ubona ko giye mbona hashobora kuba bashaka kwiyubakamo ubufatanye mu bya gisirikare mpuza bihugu bibiri ariko mangwa bavuga bati niba harabayeho icyo wakwita nka attack muri ya myaka ya 1990 reka rako tuzakore counter attack yego sibyo natwe twihorere twihorere dukore revenge report batugaragarije ko bafite imbaraga natwe zahindura ibintu natwe tubereke ko zaboneka ntabwo rero ingabo z'u Rwanda n'iza Uganda ntekereza ko zishobora kwicara zibona abandi barimo bubaka military alliances ngo basigare nta military alliances bakora noneho ngo bavuge ngo nubwo dufitanye operation shuja ziri conjointe dukorana muri Ituri na Beni ngibyo tubishingiraho gusa iyo no izo no operation conjointe ariko ntabwo ari imikoranire yagutse ifunze nyine ivuga ngo ya in touch icyo gihe wana ari bakuri ideology iyo mikoranire ishingiyeho niba ideology mwishingiye gukutsimbura umutwe w'inyeshyamba w'ibyihebe indi ideology kabishingiye gukura ha leta abantu bakabitangaza hano tukiri kuri ingingo Uya ni bari ikintu gikomeye mu buzima. Umukunya politiki wese atagomba gukinisha. Urumva? Ni ukuza gukuraho ubutegetsi bw'undi. Ni igihugu gihita kibyandika. Wabivuga ukina, wabivuga udakina. Gihita kibinota ari kinyamakuru nigeze kubona mu Rwanda kibyandika. Oya ntagari kinyamakuru cyo mu Rwanda no mu blogger umwe nigeze kubona byandika. Avuga ati nubwo undi mu president w'ikindi gihugu yabivuga muri blogs. Inzego zishinzwe umutekano z'icyo gihugu yabivuzeho. Urumva? Zita zitangira kubyiga no gushyira mu bikorwa iki kutako atazabigeraho. Yo ni imikino ariko hari imikino badakina bajya mu president wa Iran Mohammed Ahmed Nejad yigeze gutangaza ko azasiba igihugu cya Israel ku ikarita y'isi icyo gihe bukeye bahita batangira kumwubakira icyo gajuru cyo kubikurikirana ye bagitashye muri 2017 abagabo ko bari abagome yari muri kaminuza ya Tehran ntabwo ibyo mikino ntabwo ibaho buriya yabikora ahita abona ko ari ibintu ushobora gukora icyambere ntabwo ubivuze uhubuka icyambere ntabwo uri muri blog ntabwo uri mu mukino urumva iyi intention itumye ubivuga bahita bakubakira intuza bakubakira kandi buriya na Kongo genya mbona n'impamvu n'amahirwe igira yuko itari yasakirana n'u Rwanda nuko byasakiranyeho urumva ega buri Rwanda genya mbona rwitwareka kwase twangita kugwana na Kongo tukita ko dukwiye ubutegetsi bwa kabiri nanone n'ubwambe bizaba ari ibiki za natwe tubaye bagashobye buriya birashoboka kuvuga ati oya eh n'ubundi tuyigengese basi reka duheze ubundi iyo batararwanyeho batarajyanye amakimbirane biba byaramaze gukoreka ntagira yasuko yonyine yo guteza ikibazo ariko baravuga ati no hatazagira abagira ngo n'ubundi dushinzwe gukura ubutegetsi bw'ikiri gihugu gurwana n'abakongomani hanyuma Marisha turi mu ruvugiro kandi n'imundi gihe tugaruka ku makuru aba yaragarutswe mu cyumweru ndashaka kumva komantere yawe ku ijambo rya William Ruto New York muri Amerika komantere yawe nshaka kumva ni ishingiye ku buryo yageze imbere ya Biden agira gutya arasobanura aravuga ati ibibazo biri muri Republika ya Demokarasi ya Kongo ni ibibazo by'abanyekongo imbere mu gihugu cyabyo ntago kubyinjiza mu Rwanda biba ari ibintu byumvikana ntago bishoboka ntago tubona ko ari cyo cyaba igisubizo cyanyacyo anongera navuga ko ibibazo biri muri Kongo bidakeneye igisubizo kiri militeri ahubwo bikeneye igisubizo kiri politiko ngo abibwiye imbere y'abagabo dusanzwe twita ngo ni polisi w'isi ariko kandi noneho ni nabagabo basa nk'ubundi nk'abamaze igihe barajeje inguni bumva yuko u Rwanda ruri muri Kongo kuko ubyona amatangazo ya Blinken na wa muvugizi wiwe arya ni Matthew Mira bahora bandika bavuga bati u Rwanda ruve kuri territoire ya Kongo rurekere gutera inkunga y'umuvere nuko bahora bandika
urabona bishobora kuba ndavuga iriya intervention ya Ruto urabona hari iki ishobora kubwira bari abagabo bategeka isi ko noneho ibyo batekerezaga mu karere babiza mu bundi buryo butandukanye cyangwa birarangirira hari ariko none nkubaze Shadra bose retse ko natwe abasasenguzo mutubaza byinshi mukatugora ni inshuro imwe cyangwa ibye eshatu nyeshana eshatu ziri muri 19, 10, 12, 20, 22 urwanda rwakunze kuvuga yuko umubano wa umutekano warwo ugize ikibazo iki gihugu ari gitoya bashobora kupfa kugirwaniramo barwanira aho ikibazo kiri aya nagari inchurimo none se niba amerika ishobora gushingira kuri ibyo ngibyo ikavuga uti muvuga ko FDL iri muri Congo kandi ni menace ku mutekano wanyu muri ya Europe pe urwanda rwanditse rwarikira Roni rwabigaragajemo yego amerika rero ishobora kutitwaza kumenya ngo ese ko menace irahari ariko se ruzagenda ryari rwaragiye ruragiye ruzagenda ntiruzagenda kuko nabwo amerika iri mu maranga mutima y'u rwanda ishobora kuvuga uti we never know wasanga abana nagiye uko ya menace irahari oya ibyo ntago amerika yabivuga urambe oya sinakivuga iravuga amerika bafite ubutasi amerika ntago sindi bwizere ko bishoboka ko amerika itari yamenye ibiri kuba muri Congo buriya none se amerika ifite ubutasi ntabwo yashinze Saddam kafite arume nikleyeri bomba atomika yari ifite ikanamutera yari igamije ibifite ibindi igamije ishobora kuyobya ubutasi bwayo ikavuga n'utsindwa n'utsirwa mu kiganiro ukamera nk'imboga zuye n'umwuka jya uhita wemera umuntu wanjye ubutasi bwa Amerika bushobora kubaho kuko bufite ariko ishobora no kubera izina yamaze kubaka ry'ubutasi ishobora no kubushingiraho inyomeka isi iyi ikinyoma urakoze iyi ikinyoma nanjye narabanza nanjye umbwire kuri DRC and Rwanda ibyo Amerika ivuga mu mboneza nk'umusisenguzi inyomeka isi cyangwa n'icyo ubutasi bwayo buyereka what do you think oya icyo ubutasi bwa Amerika buyereka icyo ubutasi bwa Amerika buyereka Amerika iragifite ako se kitangaza ubona byaba ari ikibwerekana se kitangaza ndakikubwira urabona igihe kimwe amerika yasabye nk'inshuti za Kongo n'u Rwanda yabasabye gukura ingabo ku mipaka kugira ngo bitarwana ku mipaka turimo kujyana noneho bukeye bitewe n'igihari n'ikirombe irimo gutereta urumva itari ku Rwanda mukura ingabo muri Kongo urese kankubaza ingabo zimwe zamaze gutera igihugu zijya mu kihugu imbere izindi ziguma mupaka zirebana no umunsi ukajya uvuga uti iziri herebana ku mpaka n'izirwane kuki sitavuze itahagaze hamwe buriya amerika impamvu ubutasi bwawe n'amakuru itanga bayashidikanywa n'izo mpamvu ebyiri hamwe yemera yuko u Rwanda na Congo bitakwiye kwegeranya guturanya ingabo hafi kugira ngo bidasakirana ahandi bakemeza ko ziri kurwana ahandi bakemeza ko ziri kurwana cyo ngibyo urumva ni paradox ebyiri jye marisha ntabwo namenya rero kibitera amerika tukiraho ngaho rero nicyo ni cya kirombe tukiraho ngaho rero nyine kubwa William Ruto nenda mariko ni huta simbukira nibyo no William Ruto mu magambo yabwiye Jean Afrique nibyo uvuga yavugiye muri Amerika n'iki byose jyewe na mbona ko yashatse gushimangira ibyo Amerika isanzwe ze kuko rwose ntabwo nsuzugura Kenya sinsuzugura na Amerika ariko nta makuru Kenya yarusha Amerika never ntabwo bishoboka Amerika guhera mu 1953 hari inyandiko zayo za CIA ngira ngo zatangiye kugaragara itabariza abavuga ikinyarwanda muri Congo intambara ya kanyarwanda yari itabaho ibura nk'imyaka 10 izo nyandiko ziherutse gusirikira sinzira warazibonye zo kudupapuro tw'umuhondo turimo na ntoza na za kashe za CIA kuri Europe no egiste tugenda dutembera ku mbuga nkoranyambaga kuko hazabaho igihe mu ruvugiro tuzavuga ku mateka y'izi ntambara zo muri Congo abantu batibwira ngo izi challenges abarwanda fone bafite ni izavuba kuva muri za 63 abanyantambara za kanyarwanda bari bazifite n'ubundi n'izindi nyinshi zazigeze muri Congo so nkavuga ngo rero amerika ifite amakuru irusha Kenya ariko Kenya ntabwo igomba kwitwaza ibyo igomba gushimangira ikavuga iti amakuru mufite nuko tuyafite natwe cyangwa mufite na menshi kuturusha ariko logique ni iyi ngiyi ihari ntabwo umurongo wa gisirikare wa kimwe ikibazo cya politiki ubwo amerika nayo n'uwicecekera ikintu yahise isubiza n'ikimwe nuvuga ngo nduze mubwiwe n'icyuko dushaka ubundi ikibazo gikemuka reba nko muri ruba ya M23 yakemuye ikibazo cy'umutekano ko rutita yikuba gatatu ubwo se umunyamerika urangura ko ruto ukimara kumukubira gatatu abaturage ba rubaya bakamenya yuko viyazi ivamo chips kubwa amerika ku munyamerika idishora mari icyo gihe kibiramo babaza akavuga ati tukiri muri babaturage twakuta ko basinziriye twarangururwa kuri make tukungukira mu bikoresho by'ikoranabuhanga dukora
none ubu tugiye guhomba ku kigeranyo cya gatatu. Aba bantu nibagirana na Kamina bakagirana na hose naye amatwara bazajyana. Ibiciro byacu turanguza biziyongera. Yego. Ninde wakubwiye ubundi ko America mu nyungu z'ibihugu bikomeye bishaka ko yakemuka ikibazo. Icyambere cyo kidakemutse. Abantu batize bakomeza kuba benshi. Ba bantu batize n'abakoresha muri bya byirombe. Uwataye ishuri, uwaricikije, wagize gute azabona ntandi mahitemo ajye mu rubaya ajye someka ivu kwirwa atsimba amabuye niko babyita gucukura amabuye y'agaciro. Urumva? Ubundi gutsimba no guhisha ikintu ariko hari no kugishishura. Eh. Urumva? So nukuvuga ikintu nukuvuga ngo ninde ubundi wabwiye abantu ku bihugu bikomeye by'ibihangange bishaka ko intambara ikemo kariya. Reka nkubwire Shadara. Sure. Turi kuri z'imikoro za Bwiza TV. America, France, UK, China na Russia n'ibindi bihugu bikomeye. Bishatse kamakimbere no kongarangira. Kimwe muri ibyo ngibyo. Na n'abasaba 24 cyagira. C'est ça. Icyambere pressure ziri ku Rwanda muri no crise. Zose zate zindukira kwica sekede. Zikaza muri wa murongo wa Museveni. Bya bindi yabwiye Kongo. Ariko se bakongomana abahungu ibyo basaba bidakomeye nayo bahereje ngahombwira Biden azanye yumvugo Emmanuel Macron akazana yumvugo Vladimir Putin akazana yumvugo Xi Jinping akazana yumvugo Rishi Sunak akazana yumvugo Kongo yasubiza ubundi niyo bazana nubwo idafatika n'ese simbavuga ko bikemukira mu biganiro bidagomba gukemukira politique muri politique ahubwo nge ntekereza ko m'imbere inbox hari izindi message tutazi zitandukanye nizo tubona mu press release. Komeza wivugisha ibyo ngibyo. Ntabwo uzi ko nakubwiye ibyakuruta. Ntuzi ya nkuru turi bugiho mu kanya. Inganda zatangiye kubona isoko ry'intwaro. Harimo n'iza Amerika na munyeza kajugujugu 8 Kongo yaguze. Eh. Eh. Urumva? Muri Amerika. Muri Amerika. Abashinwa babonye isoko ry'imbunda. Afrika ipfuraza kureba kandare k'imbunda yagurishije muri Kongo. Wenda dusoza n'aka kantu ka Ruto muri Amerika kugira ngo tujye no kuri iyo nkuru. Ruto yavugaga kubyo isi isanzwe izi ariko akabishimangira ariko wibuke neza yuko Ruto ntabwo ajya ajya ndimi ku bantu bamuzi no kuri karagateri yiwe eh utangiye kumenya ikibazo nange kubaza ubwo ndewe muri mind nange kukubaza nti buriye bya bintu ari kuvuga arishura ko abanyamerika batashaka ko abivuga abanyamerika ntibashaka kubivuga ariko urabivuze yarabiyobe yuko badashaka ko avuga kuri ikintu kigoye kitugora abanyafurika bamwe n'abamwe ntagari bose no kumva ko n'ibihugu byacu byigenga kandi bishobora kuvuga ibintu bifatika niyo mpamvu ruto yavuze ikiri logique akavuga ikiri mukuri kwe abantu bavuga ati se bakivuze nkanda ariko nabonye ngo ni pupeti y'u Rwanda ngo ari baravugira u Rwanda ibaze wajya imbere ya Amerika ukajya kuvugira u Rwanda ni igihugu n'ese u Rwanda rwabuze kivugira ujya kuvugira ahubwo se wowe ntirwivugira se ko Rwanda kisi rusobanura ibyo ngibyo ruto yavugaga urumva kuvugira u Rwanda ariko nta nicyo binatwaye no kuvuga rumwe n'u Rwanda niba se u Rwanda ruvuga Rwanda ariko si ukuruvugira ahubwo se reka nkubwire ubundi tujye ku muntu wese uvuga gutyo noneho bazadusize muri commentaire ubundi ni ikibazo cya Kongo cyarangizwa n'imbunda ari ikibazo politique uwo muntu azatubwire noneho utavugira u Rwanda avuge niba yabona imbunda zikemura ikibazo kiri muri Kongo. Ari abavuga ko imbunda zagikemura ngo zaba ari zirukanye mu Venetrua. Nzi ko bayirukanye 2013 kagaruka. Nibyo nayo ngiye kuvuga. Ubwo nayo ngiye kuvuga ntiyibagirwa ko ubuvuga gutyo. Aba yibagirwa ibyabaye 2013. Ariko abantu bari Kentucky ngo barimo kubyara indahekana kugira ngo bazabone ngo abantu basimbura amakenga babyara bungikanya. Ubwo aba bantu bazabatsinda gute? Makenga se we muri za 70 yarariho. Buriza kanyarwanda arariho wapi ntabwo yarariho rero no kuvuga ngo kwibaza ngo yaranavugwaga kubga rurankunda makenga iyo zina twari turize ubwo ngo ntabwo yavugwaga cyane ubwo ari mu ofisiye yera mu ofisiye mukuru yari mu ofisiye ko ntabwo no kuvuga ngo rero kwibwira ngo wakemura ikibazo cyangwa tugatasira iyo munsi ngo ukemuye ikibazo ntabwo ibyo bikunda urumva utaganiriye ngo uce muri ngo ukemure ikibazo gihari ntabwo byakunda ngo byakunda kwisasa hari umuntu ugiye kukubwira ngo ko hari ngo revolution twabanye mu yaga bigari ngo zarangiye igisirikare ariko buryo abayibeshye zarangiye igipolitike zikemugwa igipolitike igisirikare n'icyo ubona n'amaso ariko politike biri inyuma yabyo Kongo rero yarwana yagira nifatikanye izo ntambara zombi yakoresha amasasu ariko akoresha na politike abarwana bakarwana mu misozi no mashyamba ariko abandi bari kumeza ibiganiro baganira nicyo ngicyo n'ubundi iriya ntambara niyo component ibura abantu barasara ntabwo barakujya kumeza ibiganiro kuko sizi faiza ava mumvikano urumva guhagarika imirwano bizava mumvikano so nkabona ko rero William Ruto cyo yavuze ntabwo uzajya uvugisha kuri wese azajya yitwa kavuze avugiye u Rwanda rufite bavugizi barwo ariko kandi ni u Rwanda ruvuga ukuri urumva nta ni impamvu bakagusubiramo nabo nta mpamvu yo kubihuza ndumva ruguhuza bidahuza ku mugani
Hanyuma reka twambukire kuri iyo nkuru ngo turahita tugaruka izindi nkuru nyine zo zibyavuzwe muri iki cyumweru turaza kusa n'abazihuza n'ama update ariho n'ubundi ahanini izindi tutabugarukaho ni ni kuri kwifotoza kwa Faridese kwabaye kwinshi reka bari ko mbyita kwabaye kwinshi muri iki cyumweru turi gusoza bakomeje kuvuga ngo bigaruriye uduce kandi babivuga mu Venetri gate tugaragaramo bakonense imana bakagaragara bari kwifotoreza aho bavugaga ko bari kipeye konense imana wari mu kunywa mata nari kunywa mata so aho nge mufite ni ahantu ari kuganiriza abaturage ngo bo muri Kinigi yaganiriza bo muri Kinigi ariko wabona ari na ushobora kuba mufite ahandi birashoboka byose inkuru rero nashaka kukuzanaho ngiyi iri kuvuga kubijyanye n'uburyo isoko ry'intwaro kongiri imbere cyane bakavuga ko ariko muri rusange igisirikare cya Afurika ngo cyatakaje agera kuri 20% mu kugura intwaro bikavuga ko bigaragarira si ino raporo ni abantu bundi kanze kwanza ari mu nkurebera bavuga ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ubusanzwe niyoboye urwo rutonde rw'ibihugu byo muri Afurika byongereye cyane amafaranga byashoye mu ngengo y'imari igenerwa ibisirikare muri 2023 raporo ngo ni ikigo bita Stockholm International Peace Research Institute gikora ubushakashatsi ku mahoro kikaba cyaragaragaje ko muri 2023 ingengo y'imari y'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kizwi nka FARDC yiyongereye ku gipimo cy'105 ugeranyije no muri 2022. Umva iyo myaka 2022 mu Ventura ntiyari yaraje. Yari yaraje. 2023 niyo twasoje bimeze nabi. Imwe yasoje yasoje ariko bimeze nabi ariko hagati muri 2023 byaratuje kubwa aircraft byongera gukara mu musozo. Kiriya kigo rero kikaba cyasobanuye ko amafaranga yashowe mu gisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri 2023 yageze kuri miliyoni z'amadolari 794 mu mwaka wabanje iyo ngengo y'imari yakoreshejwe ikaba yari munsi ya 50% byaya ni ukuvuga ngo yari munsi ya miliyoni 340 ubwo niho yari munsi yazo rero icyemezo cyo gushora ayo mafaranga menshi muri FARDC cyajyanye n'urugamba rwo kurwanya imitwe yitwaje intwaro ikorera mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru Kivu y'Amajyepfo na mu ntara nka Ituri iyo mitwe ibamo M23 ikabamo ADF yo mu Bagande ikabamo Red Tabara yo y'i Burundi Guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikaba yarafashe iki cyemezo kandi cyo gushora ayo mafaranga yose kuva muri 2022 kugeza muri 2025 mu rwego rwo kukivugurura kugira ngo kibashe gutsinda ntabwo ari ugushora ahubwo ubanza ari ukuzayongera ngo hagamijwe gushyira mu bikorwa ibikubiye muri iyo gahunda Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikaba yaraguze intwaro nyinshi muri Afurika y'Epfo niho hambere nyine haguzwe intwaro nyinshi zirimo ibifaru 2025 hari bitwa ngo ni matra niba mbisomye neza akaza kandi imodoka 20 zo mu bwoko bwa mbombe kane kandi ngo birateganya no kugura indege z'intambara zikora ubutasi zitwa mwari zikorwa n'uruganda Paramount muri 2023 Leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikaba yaraguze mu Bushinwa indege zitagira abapilote ni za drone CH4 yaguze kandi imodoka 30 za Caritas MCAV 20 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika z'Abarabu niho haguzwe ziriya modoka 30 nyine za Caritas hanyuma hakaza na kajugujugu iyo bita ngo ni OH-58 n'indi bita UH-1H iyo zaguzwe muri Amerika ndetse ngo harimo n'izindi ntwaro nyinshi zitandukanye baguze muri uwo mwaka ni intwaro bigaragara ko nyine iki gihugu kiri kugura kugira ngo kibashe kwivuna umutwe wa M23 n'indi irimo ADF na Red Tabara gusa icyo tuzi ni uko muri iriya myaka yose iyo barwanye ni M23 ikindi twibuka vuba ni uko hari ibifaru M23 Red yamaze kwigarurira byari byaraguzwe
ariko ibyigarurira drone nazo yarazi twitse niba iko nabyita cyangwa yarazisenye ibyo byose ibikora mu gihe nyine iki gisirikare kigifite ino gahunda. Ndashaka kugira ngo Marshal turi kumwe hano ugaruka kuri ino nkuru umbwire icyo utekereza kuri ingengo y'imari ingana gutya iki gihugu kaba ari cyo twigira byo kuba wa Afurika n'ubundi iridinze nayo ntiyabura kuridinga abanyafurika n'imitwe yitwaje intwaro nihora urebe ariko uri kuri Kongo nyibwirire impamvu amafaranga yose ubona ari iki gituma n'amafaranga yose amenekera ubusa ariko ariko byita kuko imitwe bagiye kurwanya yose nta n'umwe bari babasha gutsinda gihe cyo nabivugaho Kongo n'ubusanzwe ukurikije ukuntu ingana n'imbunda zo kuyirinda urumva ni ahubwo izo mbunda ni nkeye none se muri Kongo nta hatwa menace ariko mu nkubwiye nta n'ubwo nkubwiye n'ubu bwato bwato bw'ejo bundi bahoze bari ngo bumeze gutumurika ngo n'ubwato bw'intambara bushobora kurasira Kigali mu kivu wishaka wikize wishaka hiki ubyimena umwanzi mu Kigali n'umwanzi uri kubureba ubwo ba mu kivu ubu ngo babuteretsemo okay nta kibazo ubazo kibazo bukoresha ako Kongo ni igihugu kinini kukirinda bisaba bije nini cyane cyo ni kimwe cyakabiri Kongo yari maze igihe cyitagura intwaro yamaze noneho ambrogo yayo nta n'imyaka 5 yari yashira bayikuyeho ku byo kugura intwaro narone nyine urumva rero barimo kugura intwaro shyashya bagomba nyine kuza imbere nk'abantu bari barazitiwe no kugura intwaro bakabageza ku isoko ry'intwaro bushyashya icyo ni ikintu tutabura kurebaho nacyo ndabyemeye ikindi none umuntu yanavuga tukira hangaha umenye neza yuko Kongo muri Kongo ku bintu bikora niba isoko ry'intwaro ririho wenda n'urugero ntago ibyo ngibyo byakubwira yuko abantu bareka kuzigura mu gihe bazi ko bakuramo akanoti gatubutse muri Kongo rero habaho no kuvuga ngo ubwo uko tugura intwaro ni nako bakurama yabo amenshi wumvise umuntu wagiye kugura intwaro muri Afurika y'Epfo aho kugura intwaro akiguriramo vira nije ntangira nakaga kugira ngo so ziragurwa wenda ibi turabivuga bati bari abamarishari barimo kwitundira kuri Kongo ariko mu kugura intwaro n'ibikoresho bya gisirikare igihugu kitabaye maso inkebe zinjiriramo ntabwo biba kuri Kongo gusa ibihugu hafi ya byose wabisanga ibyo ngibyo habaho kuba maso ni mpamvu ujya abona na twa inspector general mu ngabo bensipe baba bareba nyine ibikorwa ingabo zikora ko biciye ku murongo byubahirije amasoko byubahirije ikindi kibintu nk'ibyo ngibyo none muri Kongo ejo bundi general Makenga agiranye ikiganiro na Mutesi Skovia yego umunyamakuru mugenzi wacu amubwira ukuntu hari abasirikare ba 23 baba kuri parti cyura z'ingabo za Kongo ariko bahawe amapeti ari abaretona bakaba amajoro imishahara yabikagisohoka yegera mu basanga imishahara ngo isohoka rwose nkaho nkaho bari mu kazi nkaho bari mu kazi kandi yegera mu iposhi y'abantu igisirikare gikora kizafata inyeshyamba bafitanye amasezerano kikazongera amapeti kugira ngo imishahara izamuke itajya ku mifuka y'inyeshyamba ubwo urumva icyo gisirikare umusirikare ntagira konti ni ukuzana ibifaranga muri briefcase cyangwa mu ntuze muri mare ukajya uvuga uti dore ayangaya ni aya majoro yari agenewe liyetona ushatareka ariko ni majoro ubu yego noneho ntuyamuhe ugahita uyakura muri mare uyashyira mu ibaga yawe amadorari ngo ndayamushyiriye mwebwe ukajya unabaza uti hari ubwo mujya mwumva rekarama amafaranga amugeraho yarekarama gute se kandi adahari ati proyinze muri noru kivu ari mu kazi isarambwe ari mu kazi urumva igisirikare gishobora gupfusha abantu ariko cyapfusha abantu ntibakuremo impapuro bashobora no gushingurwa ofishi ariko mu mpapuro ntibavemo buriya wasanga ama brigade commander bo muri Kongo bajya bavuga tugiye ku rugamba na batawe yanjye kandi asigaranye kampani ebyiri enye zarashize ariko zimba zihemberwa amafaranga ariko abiziranye na brigade commander wiwe abiziranye na division regiment commander wiwe bakoresha amarejima bo urumva nyine ugasanga icyo kintu cyarabari bavuga atakusikisha sa bivuga nibiki twebwe turimo kurya ikasha ejo twagize amahirwe hafi ijana muri ayo ngayo ijana muri ayo mishahara y'abasirikare ijana bagiye kuyagabana na gavana bagabanye n'iki n'iki batangire bubaka amazu Bruxelles nta mujenerali wo muri Congo furu utagira inzu mu bihugu by'i Burayi ntibazakubeshya imiryango yabo benshi niho inibera bariya ni abakire rero ubundi buriya bwo ibyo wenda tutatandukiriye ingingo ariko nako usize umbwiye buriya byakemuka gute nk'ibyo byakemuka gute
nikira gisirikare wenda ikintu byakemura ntago byagikemura mu gisirikare kuko ibyo ngibyo uwo musirikare akora na Vitali Kamere yarabikoze bamutumye amazu kujya kubaka amazu y'ibigo bya gisirikare arayarya bamukojeje mabuso nta ufunganwe njya mu kanwa baramufunga leta y'umubira ministre wa economy ibyo ngibyo ushobora gusanga na gavana bikora ibyo ngibyo ushobora gusanga nundi muntu abikora mu rwego rw'uwe mu by'amashanyarazi mu mukine iki ntabwo uwo muco wokamye ngabo gusa ahubwo wabanje kukama abanyapolitike urumva ukwira no mu ngabo nibyo nakubwiye ngo igisirikare gikurikira politike nako politike y'igisirikare byakemuka nuko haza politike iri serious yaba serious n'ingabo zikaba serious reka nguhe ikizamini cy'ambere cy'ikwemeza ibyo nkubwiye harimo abantu bakujya bakurikira ibiganiro abantu bakora ku ma social media ukagira ngo hari hagiye bazibwira uko abakongomani atari abantu bari normal hatese abakongomani bari barwana abakongomani bayubarya abantu bakibwira ko abakongomani atari ubwoko buri ku isi nk'ubwo nk'abandi bantu oya siko bimeze abakongomani ni abantu b'imfura nk'abandi bose none se kucyahe inyeshyamba zikontroye bajya ku murongo babuze leadership ase umugani tujye tukibaza ko ntawe kuvuza bwebwebwe muri za kiwanja ntuza kuko hari leadership idafite imishinyiko leadership izahuta imishinyiko ndabyumve urumva tukomeze so biravuze rero ngo habone leta itari serious ni leta ni politique itari serious aga space nazindutse ndi kumva bari kuvuga harimo umuntu watanze igitekerezo ariko hazamo abandi nyine nyine urumva muri ari ama space barimo abantu batanga ibitekerezo bijyanye n'imyumvire baba bafite wenda n'uwo bigiye kubirenge byenge niko mbitekereza bamwe bagatanga igitekerezo nk'icyo cyaye bati igihugu cyacu kibura leadership isobanutse ati ni gute bajya gusaka support akazana support yo kwirukana mu bintu turuwa ariko FDLR imaze hano kuva muri za 90 nta support bari basaba yo kwirukana ese nuko batabona ko iteje ikibazo n'uzo byumvikana gute umva abantu batanga ibitekerezo bizima bifatika ariko ndaraza aravuga ati abantu muri kuvuga ngo ibyo byose bikurweho ngo leadership ngo niyo ifite ikibazo ngo ntago mukunda igihugu uzi igitekerezo cy'ukuntu ngo cyari giformira impamvu ngo badakunda igihugu ubu kubera yuko ubwo yishingikirije kuri systeme ngo iba mu Rwanda no muri Amerika muri Amerika sinumvise ukuntu yabivuze ko mu Rwanda niya indi yo kubijisho rya mugenzi wawe ubwo akavuga ngo abakongomani ngo babuze ikintu cyo kuba umwe yabijisho rya mugenzi wundi ngo ku buryo ngo ni inkuru ikosa undi ankebura cyangwa se akabwira ubuyobozi ariko ngiye ntago nazamutse ngo nyiricyo mvuga ariko nibajije iyo systeme izo systeme zo ntizizanwa na re ubundi se akiraho ngaho si leta zizi ubundi se akiraho ngaho muri Amerika ngo niba ngo ari everything kuba umuturage yabijisho rya kuba umuturage yabijisho rya mugenzi we bikorera muri leadership hamwe nase ka nkubaze ubu ngubu nsanzwe urimo wibigitoke ntafite aho reporting nase nagufata nkagufunga birasaba ko libi nayo bikora neza sesa kibihari cyangwa bunze n'uruzi n'umugani nunangiza yose basi none wabona ugasanga harapfuye ugasanga bari bwishakiye ruswa bakande uzuzafata undi ibintu byinshi abaturage dukora dusaba gukora leta iba yakoze byinshi tukayigana niyo mpamvu iyo leta igize isuku mu mihanda ntabwo uzigira akabushunga muri karitsiye iwawe ngo ngo kuzana isuku kandi uvuye ku muhanda uyihasanze burya leta no kuzigisha abantu urumva umukora bakakurebera abaturage umuministre yakwimariya rubanda bakamukoma amageragere nawe umuturage usigaye uvuga se baya ko ministre afunze ngiye biragenda gute ninsaga rukebe bwenda gusa n'ubwe cyangwa se n'abaturage bashobora gufatikanya na leta muri uwo murongo bombi bakaba bahuje umurongo ntavuze ngo wenda ngo umwe ngo niwe ukaze kuko n'abari abategetsi batuvukamo nabona abaturage nk'aho tubafata iyo myanzuro ariko iteka n'iteka abo izo mpaka abantu bajyaga ni uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo ariko zitukwamo nkuru leta ni setting ni nayo mpamvu leta igira ibyiciro bine by'ingenzi icya mbere ni inyubahiriza itegeko icya kabiri ni ishinga amategeko icya gatatu ni ubucamanza icya kane ni itangazamakuru rero leta n'ubundi ibyo byose bigize leta niba abanyamategeko batashyizeho amategeko ngo abayubahiriza bayubahiriza uko ari umuturage niba uzasigara ngo ari amajisho ni iki igihugu cyabura ubutasi n'inzego z'ubutasi ngo kiringe ubutasi bw'abaturage ubu igihugu cyabura ingabo z'igihugu zikora neza ngo kiringe abaturage bitwaje ngo kiringe amarondo ntabwo uwo mwanya abaturage bawo ahubwo mwaza mu marondo musapotinga urwego rusanzwe rukomeye uzabe n'iy'amarondo ari kuri patrol ariko ubona imodoka z'abasirikare zigenda zicamo hagati no hagati none urumva ata ngende ku irondo nanjye nkabona patrol y'ingabo ya police inyuzeho ntabwo bari support none se urwego rufite imbaraga n'uruhe ni urwego rwaheseho n'ubiturika natwe turavuga tugo baciye kuri uno murongo baba bazi n'amatelefoni yabo ku buryo babatabaza nta n'ushobora kutugira gute kudukinisha ntawaduhungabye kuko nazo burya ziba
ziba ziri wavuga ko zinze abaturage ariko zinze n'inzo nzego zindi za giturage ziri mu kazi ziri mu kazi ziri kuri tere ariko dusanze abasirikare bakubita abantu baba police ariko marondo bakakubita abantu babarenganya na ya marondo yabyangira kubyiga no no kubikopera akagukubagura ariko niba abasirikare baciye ku irondo rihungabanya umutekano w'umuturage bahita barifata bakarijyana naryo ugumva ko rwagwe go leadership rwo hejuru nubwo gwashyize ibintu ku murongo twe tuza tubikurikiza sasa yo ntagaba ariko nico ni kwanza urugero dutanze gwa mutsindute kubera iki kucyageza leadership ya myiyongozo y'abakongomani bazana iby'inkarembye mu Ventura avugaga mu basha uyu munsi murata saa 11 n'ijoro nimugoroba rero mubyuka saa 11 za mu gitondo arabyubahire ko batazanaga sibyo kubyo mutwe ukomeye ngo turaceza ngo turabura tuvuza ndomboro arabyubahiriza abaturage nta kibazo baba bafite ikibazo cyo kiri ku buyobozi iyo politique iri right n'umuturage abarayite gusa icyo ntemerana none ntabwo navuga ikiganiro cyakiseguyeho ntabwo nemera umuturage ntabwo namunemera umuturage wangiye ubigiye ngo wenda ngo kandi muri leta ikubagura abantu ngo nanjye nyigane wenda wayireka gukora amafuti yayo akutayiganye ariko waza abone umuyobozi ukora ibyiza ukamwigana ibyo byo birumbika eh kuko n'umuturage wanyanya njye bigiye ntaga ibyo wowe narone ibyo ntaga ibyo so karagaciyemo nkazanyemo nyine kubera ko warutanze igitekerezo ngo byakemuka biturutse ku buyobozi byakemuka biturutse ku buyobozi hari ubukebebe bwinshi muri kiriya gihugu ariko tukiri kuri iby'intwaro uratekereza ko izi ntwaro se ntaziri kuri tere ko nari nakubaje nti kuki zidatanga igisubizo ntaziri kuri tere wenda ubukebebe bwatumye zijya kwigurira amavira none mibare yarazamutse ku mafaranga ariko wenda kuri tere nta ntwaro zihari impamvu navuga ko zidashobora gutanga igisubizo kiri kiriya urumva nuko nyine zije kurwaya intambara ifite cause profonde ifite imizi ya politique aho kugira ngo bagure ziriya ntwaro gusa kuko iyo mvuze ngo gusa mba mvuga ko bafite uburenganzira bwo kuzigura yego bari kuzigura kugira tubyemere yego ariko nkubwire izindi ntwaro nk'eshanu kongi bimaze kugura none indi minara y'intwari imaze kubaka so far ku rugamba ifitanye wenda n'izinyeshe amaze mu Ventura imaze kubaka komisiyo y'igihugu imwe n'ubwiyunge imaze kubaka inteko y'ubuhuza ikomeye yirwa yicaye ahantu ahubwo yarabuzinyeshyamba zaranze kubyitabira imaze kubaka twa tuntu twa cinicine sibyo cinicine tumenye hashize nk'imyaka 20 cyangwa 15 tuvuzwe n'abakomeye nta makuru abategetsi bakomeye bajya bamena umuceri tutari tuyazi ngo kanaka yahamagaye ngo kanaka yahamagaye undi nibyo ubwo nyine no kuvuga ngo ci wewe aba buri munsi avuga ati mvugana na makenga gatanu ku munsi nkuko General Kabare yavuganaga na ntuza uwo byanze bakamutumaho umugore we cyangwa umuryango we cyangwa nyina cyangwa nyirakuru ayo nama yari agiye akoreshwa mu buyaga bigari kagabyara umusaruro habugiye ukabwira ngo aruyu uti ubu koko watashye ukava muri aya mashyamba ya Masisi reka tugutume sister wawe ariko kugira ngo utume sister wawe niba mucugaho baramwica abo bantu ni bazima si ikibazo tekereza wa muntu wagomba gutumaho umu family akagera ku muntu wigize kabushungwe mu ishyamba iyo umubonye uramwica icyo ni icyo nakuvuga icya gatatu nashaka gusoreza gisa n'icyo nimaze kuvuga ruguru ariko Kongo yari gushaka ahantu ko hari mu Rwanda phone igategeka kumuza rende yava akagera nugera ku rugo rw'umugando mu Rwanda phone muzikorera uburinzi muzirinde izongo murinde inka zabo yego turebe icyo mu Ventura uzitwaza ntimubahemukire ntimubaburitarize cyane ufate neza cyane noneho turekeye mu Ventura iza yabikirwanira iki igacura ariko na za mpunzi ziri mu bihugu gucyura impunzi byo bari kuza kuzicyura na Boeing ubwo izindi zitaha n'amaguru zigataha y'amafaranga yaguze amafaranga yaguze izi ndege yari gutwara amakwasiteri mbisa ngahe yambuka ariko izi miliyoni z'amadolari wazibonye miliyoni 800 z'amadolari zari miliyari z'amanyarwanda ubwo ni triliyoni ntazo kuzingana aya mafaranga yacyura zino mpunzi zo mu Rwanda akazubakira igorofa akaziha amazi akaziha solar power akaziha inka ntago zaburazo utabahaye inka ntago mwakiranuka buri wese ukamukorera ifamu ukamuha nk'uko mu Rwanda bajye impunzi zatashye bakazikatira n'amasambu yakora n'amakampeni umwe n'ubwiyunge niyo FDLR yakubisemo imyumvire aha tugere kuri FDLR rero ingabo zose nahamagaje EASSADEC buri kimwe cyose navuganirwa n'imwe zirimo muvuga kugitora umuntu muva dore FDLR handi mujye gukubita FDLR mu Rwanda ntizongeye kugira ikintu tubwira yes sibyo bayikubita bayicyura bayikubita barekeza muri Kongo hagati ku birometero birenze 300 bakavuga ati do FDLR barizwa hanga Rwanda uzongera kuvuga iki uzongera kuvuga iki so ibyo rero byarangiza intambara ariko ngo uguze imbunda izi imbunda baguze bije iri mu wasa buriya muri Kongo wasanga binashaje barabiteye amarangi urumva erega gufata CH-4 bakandika kuri drone yego
ariko ari drone wenda yagafotoze abako ngumane babikora none se umuntu wagiye kuzipima muri laboratoire now nawa wundi ushaka no kugira ayo yiboneramo nyina kana yabonamo akavuga ati wenda yana bitestinza akabona yuko nyine babyanditse bitari byo aho twanditse bitari byo ati yari kugura miliyoni 200 zana hano 170 erega mujyo 3 nawa kazi bi ikindi mujyo buri ya muruta amazi minsi avuze nubwo tumugarutse twa twamutambutse yavuze ko nta gihugu na kimwe gishobora kugira abantu ba opponent bahanganye n'ubutegetsi ngo cyumve ko cyagira umutekano hatabayemo kuganira kireka ama exception yamwe namwe ibyo ibyo sibyo yavuze nge neze exception zanye yego abamwe bashobora kuba ari abajenosideri abandi bashobora kuba bafite ibindi bintu mpuzamahanga bashinjwa abo bagira ukuntu batritingwa ariko noneho umuntu no mwopoze judiciary ariko utabera nabwo bukaboneka ibyo nta kibazo ariko none abantu nka ibiriya general makenga bwe Scovi yego mwahoze mufatikanije mufitanye MOU mufitanye bitimwe cyose bintu birasinye ni gute wo kuva ngo ntabwo afatikanye n'abantu mu mfitanye amasezerano kise kidu mugani wa wa musirikare wo mu Rwanda yize kubyibaza ubundi buriya n'indi nge ni kane kuvuga ngo wamuroze n'indi umwoshya ko gusa ku Rwanda ko yarazi neza ku bantu muri mu Ventura kuko niba ibintu makenga avuga atatubeshya kandi kubona ko ari imvugo bakomeza avuga ko afite document yabyo bahago ko niba bari bari ikinca sa bakamara icyo yamugomba kumara icyumweru cyo kubatera cyangwa cyari cyo gushyira mu bikorwa ibintu byumvikanye ko yari yababonye none wumva ko noneho no mbere yaho hano n'ukuntu banakoranaga n'abakirwanya ubutegetsi ibyo bintu kuko kwabizi buriya yi position inze kuriya Tshisekedi ariko ni peut-être que ari point de vue yange Tshisekedi buryo wese muri wese agira karagiteri hari mu president cyangwa abakuru bihugu bavuga ati uyu yagira umujinya yagira amahane uyu ni indyarya yagira gute akora utuntu twayitonze yarahubuka yagira gute yajya mu baturage akavuga indagara buje abantu bareba bashobora kuba ati president karakagira karagiteri imeze gucyana gutya ariko Tshisekedi abantu bamuzi bavuga ko ni infidèle n'umuntu utizera n'umuntu isaha yose afite marondete yaguhemukira guhera kuri ba Kabila bari muri the same alliance buriya nubwo ntavuga ngo hari ikintu cyaha yakwerekaye Kabila kidasanzwe ariko nyine ubona ko ukuntu bari bakoze alliance imwe niba FCC niba ari iki itagomba gusenyuka kuriya wayisenya ariko ntukomeze no kumugendaho ngo amatika we maremare reba na kamere buriya nubwo arokosore arupfu nta uzi buriya kamere ni uzi washaka kumwica ugwese Tshisekedi n'aba mu Ventura amezi 14 bamaranye ntago uhagombye kuva mu buhemu bungana buke reba urwanda bashaka kubaka imidugudu y'abasebenya nyiragongo igoma Tshisekedi akabitura ibintu nk'ibi ngibi ako buri buye mfidele ntago bugira impamvu ubu biba muri karakteri cyangwa wenda bishobora kuba muri karakteri ariko bikagira ibyo nakwita nka cause immediate impamvu ituma uhemukira umuntu mwari ariko imwe mu mpamvu wabikora ufite n'ubwo ubutegetsi nyine bwo kubishyira mu bikorwa none se ufite ubutegetsi bwafunga imipaka ukagira ubutegetsi bwavuga ngo nagutera aho kubura ubushobozi icyo gihe usigara ukoresha ubwo bushobozi ufite muri ya infidelity noneho ikiri kizamo ni amabuke miseri gushaka impamvu n'igisobanuro cy'ibyo uhemukira abantu wo kerekana ko ari baguhemukira kuko ntabwo wambwira ngo wumva yuko utizeye n'abaturanyi kuki se nyine utabizeye erega ari Rwanda ruhari uvuga ruti abavuga ngo turi muri Congo mujye mutekereza ubundi mutekereza ko ari impamvu kitwajya muri Congo ikumvi yumvikana nige nabyibaza nange kuki Central Africa itibazwa nk'iyajya muri Congo sa mutayimuze kuki Zambia itiyumva nk'iyajya muri Congo sa mutayimuze ariko byagera ku Rwanda abantu bakumva ko iyo logique ishoboka uyo bantu bagomba gutakora iyo logique ubu tuvuge yuko ADF ziranyeshyamba na Uganda bagiye gufatanya na FARDC kurwanya ziranyeshyamba ariko Uganda iza kumenya yuko muri chaîne de commandement ya ADF iri no muri FARDC hakaba hari nk'abarinda Tshisekedi bo muri ADF hakagira abayobora ama brigade bo muri ADF ntabwo Uganda ari kugenda byarwana barebye nabi ariko Uganda intelligence yari yaragira avuga iti turabona nta chaîne abantu ba ADF bafitanye n'abantu ba leta babona ntayo rero bakaje gukorana nubwo wenda yahaba yaba ari individuel uwaha amakuru ya IDF ikamuha amafaranga birashoboka ariko bakabona ntabwo biri systematic ntabwo biri muri system ariko niba u Rwanda rufite menace ya FDL bakamenya ngo General Omega aba muri hotel yingi nkaho ndi mu general wa Kongo aba babyuka biborosa basangira icyayi ushaka kuko ibyo ngibyo kwita menace ni he nta hano ubwo rero ko Tshisekedi atigize ibyo yakuraho logique nk'izo logique nibyo twavugaga mu kanya rero nta munsi numwe ibyo bakongomani bavugaga Kongo yari yaheruze ivuga utari kudufite mu Ventura ariko dufite na FDLR ndetse ni Rwanda ari amasezerano na Rwanda burya ari amasezerano ntajya nanemera
a mentioning him of entruizage, Melissa Bin. I could not mentioning I have fed the half daily zaj. Where I must say the mamma when I should be in Chichin and Chang. I must say the Nakas, some connection which is much liberum. Where is the Gusu, Emma Venturi, can work for the literature. Chilikawa was then go if there is sang away, programu, Ichuga Monamonisco, is at Taiwa. You have when I be Tinder. If you have forgotten the Bishop Lizianam, Nimavita, Yamakan Ruandruhari. Kandi wenda rwazamuye ikiganza ubwo ni bo babizije ntago ndashira muri ziya nama ariko cyo nakubwira cyo Tshisekedi kumva yuko afite na amenace zimutuzi turanye nawe nibyo nakubwira gatwa turi mu kuntu bizo bya Kongo byakemuka hakuye no kuregwa kuki yiyumva nkufite iyo menace ya mpamvu iba kufite iyo menace menace akayikuraho yayikuraho bagasigara bavuye mu Rwanda kwikorera Kongo kandi menace yaravuyeho yes ndumva aribyo hanyuma guwenda dusoza no kuri izi ntwaro baguze deka tuvuge tuti intwaro zirahari nibyo zifite n'agaciro gahambaye igihugu cyarashoye birumvikana ariko ntago cyashoye aho cyakabaye gishora hose ariko nibindi bihugu wongeyeho hose ariko nibindi bihugu byarashoye uretse ko ese nyine di ariko umugani kuki naringiye kugenda ntakavuzeho ubu bwato ubona bonye yari yabushizeho yavuze tariko abantu baranze ati mwibaza ko ari iki cyatumye siko itagaruka ati ubwato buriya nabwo bukoze ikosa nibwo bwabo nibindi bisobanuro byuko nabandi baguze abakongomani bazana ubwo bwato mu kivu aka video ugize ukabona bahise bazana no mundi bwingabo z'u Rwanda ziri mu nyanja y'abahinde zikora muri Cabo Delgado batangira kuvuga ngo ngo n'abanyarwanda bese badeploying ubundi bwato ariko waho gishira mu mashini ukareba ugasanga n'aya mafoto yo muri za Cabo Delgado ingabo z'u Rwanda mu nyanja y'abahinde ariko wenda ku kantu k'ubwato kukaza ubwato ni kirindiro gikomeye cy'intambara mu mazi ariko buranasa ku butaka da eh bwarasaho bushaka bwose se buracubira oya ntago ubwo bucubira ntago ari sumare ubu barabutwika bavijije neza abandi nyina bo muhanga bashobora kubutwikira hejuru aho ngaho ntago mbize bagushaka ho ikisa kinyese bgaro akwasowe n'ubusubize ariko se nawe uri muntu ariko hari nibindi nikize kubona ni filime ni filimi nireberaga uri muntu bajya babona uri muntu bajya babona Kongo yateye Rwanda ngikoresheje ubwato eh ariko se kukitayitera marisha kuyitera gutera Rwanda kwa Kongo ye baba we buri ahayiti buri ahayiti ya Amerika kubera ko bituranye hari ibintu viateri ya subiza ahayiti ya Amerika oya kukise kuki Kongo yateye Rwanda bizi ko bitayikundi ariko Kongo simpamya kibizi yuko bitayikundi gutera Rwanda kudatera urwanda kuki byahaye tubyumva bya Kongo ntubyumva America hari ukuntu niba ari ukubimediatiza niba ari uko wenda ari nako kuri kwabyo America twamze kwanzura yuko ari igihugu gikomeye mu bya gisirikare Haiti nayo ikaba ari igihugu kikishakisha gifite ibibazo byinshi mu bya gisirikare no mu by'umutekano ni general that's why yo mpita mbyeraho nkavuga ni confirm ahubwo nawe warebye ntuza warebye filimi nyinshi cyane za Hollywood nizo zagutwara ahubwo nenda kukwibwirira urwanda rwakweho mu butu urwanda rugira gute ubwo ugihugu gifite amateka nkanga wagishora he ntambara nawe kiri nawe rukagukura ariko baramediatize ibindi kureba hano ntago nayo nabibona mu Rwanda nawe rwakwirukana ibyo bakongomani ibindi izo ni imbonde z'abakongomani ibibombe ni ibibombe byabo nyine barajya kubigurisha muri Muventure nibo bareye amafaranga icyo nendaga kukwibwirira icyo nendaga kukwibariza kuri ino ntambara isa nkaho iri muri media cyane kuba babyerekana wenda Rwanda cyangwa Yesu Rwanda kuko niko bavuga bahanganye ngo ntirugire icyo rubereka ngo narwo rubabwire utari ko natwe dufite ibi ntibishobora no kubongoza saho ahubwo ndeka mbyite kubongoza bakarasa ati bariya nta kintu bafite ntago bari budusubire oya ntago mbize amakuru y'igisirikare n'intambara umuntu avuga yigengesera eh wenda icyo nabakangurira nubwo ari ugukangura kutari kwiza nyine bazabigerageza n'ese ubundi konese harabuje kubirashisha ariko se ugomba kugira ufukamira Kongo turapfukamye ngo ndakuramutsa Kongo ngo ujine muhorane n'Imana ngo ntuzaturase ibyo bisaso nabyo ibyo ntabyo rwakoze ntunaneshe mu 23 none ngo wajye guhangana n'u Rwanda ya aho ngaho uri kuvuga niho ndi gushaka kukubwira ubundi se mu Rwanda ibibazo uri kumbaza ukuntu Viateur yambwiye yarambwiye ngo impamvu yahabayeho operation Kitona u Rwanda rwarebye rubonaho kwica gitera hagomba kwicwa ikibimute cyabimuteraga umucengezi niwe wari menace wari wagize mu Rwanda m'imbere yari DR ako operation Kitona oya ni bya mbere hari byo gutera Kongo byo gukora ubutegetsi bwa Mumbutu yego nibyo Viateur yambwiye ibyo T
ati bateraga inkunga abo bacengezi bakabafasha bakajyana ahantu bazagaruka bakabona bakajya none u Rwanda rufata gahunda yo kuvuga ati turagenda tugere Kinshasa kariya space navuga nahozemo ngamo nabyo nabyumvishemo babaza bati rwageze Kinshasa hari hari FDL niyo ngiyongo niyo mpamvu yari iriyo niyo mpamvu logique yari irimo niyo ngiyongo baravuze bati reka tugende buri abutegetsi bwanze kwitandukanya niyo FDL tubumenase tuharasinga FDL irongera kubona support then irahiti igara irahiti cika amazi n'abacengezi bawe bacika amazi kandi yo system yarariye rero ndi kukubirizana kuri Kongo nayo nkavuga ni Kongo nayo ubwikomeza kubona yuko Rwanda rushobora kuba rwotera inkunga yo vituru you never know wabona nayo izatekereza gahunda nk'iyi kavuga iti reka tujye Kigali tumena se Kigali hanyuma yo vituru wa cikinde okay byo kongera bitangaza kazakora ubutegetsi bw'u Rwanda ariko cyo umuntu yavuga nuko ari tuvuga kuri menace ya M23 na Kongo tukavuga kuri menace ya FDL ku Rwanda buri harimo difference ikomeye cyane ntabwo njya muri difference historique oya ndaje muri difference za potentialité iyo mitwe y'inyeshyamba FDL ikorera ku butaka bwa Kongo urumva kandi ari abanyarwanda ariko M23 ntagikorera butaro ntagikorera nyamasheke ntagikorera Rusizi icyo kintu n'ikintu cyo kwitaho rero gitandukanye abakongomani bari wabo barwana na Kongo abandi bashaka gutera Rwanda bari mu kindi gihugu izo menace zitandukanye potentiel tano nuko zitekereza kimwe rero akurakoze umugani biratandukanye ntabwo biba bihuye buriya kuko umugani bo bona ikintu ubwo bagakoze bakaburutse ku mipaka ahantu support hose bakavuga bati ku butaka bwacu tumaze ku making sure ko nta support yindi iturutse outside ibwinjiraho none reka duhangane n'aba bacu bari hano erega ni kimenye impamvu n'abakongomani bijijisha ko badafunga imipaka ngo bigire nka birabarundi bavuga nese ubaze ko M23 itava muri M23 ije gutata igacira usizi ikagibukavu none kuki kuki ahantu bavuga ko hari menace kuki batafunga imipaka meaning ko bazi bavuga barabizi bazi M23 nta ihurira n'u Rwanda bazi M23 iri baraziranye bazi bya bazi yariyo barabanye barasangiye bari abakoneri biri ngoma ngo bahoze babana na bacisekedi muri the same family so leka twegereza abo bantu baziranye gutyo abo bantu uwaza kubazana hiki nta kintu ni ibintu byaziratu baba bari mu mikino ariko kana kana ko muri Tanzania ko mutaka vuzeho barakavuzeho eh mwakavuzeho cyakireka ni batarakonze kawabo kabikingo mase eh akubiye kabigari birarwaye yaga bigari birarembye abantu mutabonye uruvugiro rwo kwa gatano ko kana niko ndaje kugikurikirana eh twakagarutseho cyane turi kumwe na Ephraim ngaho igana ku musozo dusuhuze rero none ko dutashye genda tashye nje ndashaka kubanza ariko mbere yuko njya ku musozo kubanza kubaha update ho gato yazindi uko byifashe hari zihari wazi banacyo kuri update ariko ubundi ubwo ikintu kikomeje no kuvugwa ni avances za M23 muri site Kivu ngo ariko mbivuga ejo hari uduce dutandukanye twabayemo imirwano ne byavuzwe ko kambanze mbe mbisoma hano kuri uno mugabo ni uje bishiraho neza yavuze ko ngo intambara y'ejo yageze mu duce two muri territoire ngo ya Karehe ngo M23 kaba yari iri ahitwa Rumbishi ngo babibonaga nkaho ari mu buryo bwo kugira ngo itume FARDC na Wazalendo batabasha gukomeza kuba shootingaho kuri Bweramana donc M23 mu kujyanga irinde neza ngo Bweramana niho mpamvu ngo yongeyeho nako gace ka Rumbishi ibyo byose ni muri zance nyine zo muri ya misozi ya Zaminova werekeza za site Kivu ubwo nyine bakaba ngo bari bagamije impamvu biyegiye aho ngaho no kujya ba broke neza neza FARDC itajya muri ibi bice bya za Shasha cyangwa ngo yongeye gutekereza kuri ibice bya za Shasha na Bitonga niko imirwano y'ejo samedi yari imeze ariko kubijyanye nuko byari byifashe ndetse na results zabayemo mwabibonye mu ruvugiro rwa Mekika iranga uyu kiganiro cyabanjeho ndumva ibyo ngibyo nizo updates zihari kugeza ubu ku rugamba ntabwo twababwira ngo hari ahantu bari twabona hari kubera gukozanyaho ahubwo hari ubutumwa bwa Lawrence Kanyuka twari twababwiye tuza ariko ntibivuga ndabyanye mba nkubwiye dore ngo guhera saa 11 ngo hari indi mirwano nanone yumvikanye kuri axe ya Rwindi na Kanyabayonga ariko Kanyabayonga bamenye ibyayivuzweho Kanyabayonga abantu bamwe bati yarafashwe abandi bati ntirafatwa ariko kuri nuko Kanyabayonga itafashwe mu buryo bwo kuyijyamo bayifatiye mu misozi kwa kundi bisanzwe nakunge bafashe sake
nanjye niko mbitekereza. Yego, nyuma ubu rero ngo hari imirwano yabaye kuri iyo axi muri Rucuru, ngo amasoko y'uyu mugabo bita Juste Kabumba aravuga ko hari ukurasana yego muri zone za Kitoru umusozi uri nko ku birometero bitatu gusa mu kuri agglomération de Kibirizi. Agglomération hari ubwo nibiki no mudugudu mudugudu wa Kibirizi ariko nyine nyuma byabaye muri ya saha saa 11 gusa undi yahise hagaruka umutuzo buharagahenge agahenge muri aya masaha y'ukuramo ikiganiro tujye tubiyongeraho kuko tubisoza bongeye bakozanyijeho. Hanyuma Kanyuka nawe ibyo yavugaga ntabwo tubikindeho cyane, nawe yagarukaga ku bijyanye n'uburyo nyine Kinshasa ikomeje gukorera abarwandafone ihonyora bavuga ko rishingiye ku bwoko ko bakikubona bakagukekamo umututsi w'umurwandafone ugeze igoma cyaba kikuzanye cyose ubuzima bwawe wabugeraniwe. Nahoze mbona n'andi mashusho ariko y'abamayimayi ntabwo nshobora kuyerekana hano kuko ari brutal cyane, bari kwica bari gukubita abantu babasiza nyine icyo bari cyo. Nta mashusho nayo yakomeje gukwirakwira hano kuri izi mbuga nkoranyambaga. Numva ari ibyo ngibyo nizo update zihari. Ubwo nuko dusoje ikiganiro twinjira kuri ya gahunda yo kubasuhuza, ariko kuko iminota yagiye nabwo ntabwo dusuhuza abantu benshi. Marishari burya cyagiye dutangira naburanaga ngo turabasuhuza, nzi ko tubaza kuba dufite umwanya ariko ubusesenguzi bwawe iyo bwinjiyemo umwanya uhita ugenda utyo. Ubwo rero turaza gusuhuza bakeya komanteri, sinzi niba turi buzisome gusa mubona suhuza barimo Seba Dei Charles yavugaga ngo guturuka gatoyi nta ntwaro ziremereye bakoresha kuko nta mihanda ihari, haheruka imihanda igihe cy'ababirigi. Ndasuza kandi Ernest Niyonsaba yagize ati ntabwo hitwa Mubambiro, please hitwa Bambiro. Urakoze ubwo gukosora, mujye mudufasha kabisa ubuce ntabwo tuba tuzukuntu bwitwa. Ari uyu bita Joseph Rukundo yavuze ati Karehemu Ventura intambara yayo izihuta, nta mihanda ihaba, ntihatuwe cyane, niho handi nyine navugaga. Sibo Niyo Samuel yashyizeho udutima twe. Hari uyu witwa ngo Loves All Races cyangwa se ubwo hari ni gukunda amoko yose, yagize ati Wazarendo na Far DC amasasu bayayabona bate? Izo amo supply lines sizo bagerageza gufunga bagasigarana ibyo bibunda nta kirimo? Ntabwo nzi ubwo butumwa bwawe icyo bushingiyeho. Babizazi mwese namwe ndabasuhuje, ubutumwa bwanyu sinirirwa musoma. Emabre Karachi yagize ati Minova ivuyemo M23 yakora operasiyo zayo neza, M23 ikeneye manpower muri iyi minsi. Manpower nabonye iri kuyibona Marisha, barimo kubabona bari abiza bisaka benshi cyane buri mwanya babazarendo baba bari kwinjiramo. Nzaba nita GMV ariho hari sekera gusa. Hanyuma ari kandi ubita Ndiho Rashid yagize ati M23 bavuye site Kivu nta kindi feri ya mbere ni Goma. Ari kandi ubita Duseke TV ati karibu Janvier na Meki. Ari ubita Nkusi John yagize ati Janvier nkunda narize zawe ni za Jess kabisa, buri ya Far DC M23 yihaye pose momentum ya chika Far DC igafunga gap. Ntabwo ndi kumenya ibyo ari by'ubanza ari ibiterime bya gisirikare. Musafiri Thomas ati abantu bavuye Shanje barema isoko, bavuye Shanje barema isoko rya Nyabibye yego Nyabibwe bagataha. Ndasoreza kuri Nde Damaseni Kindi ati Salama Yuhi na Meki Zigi Sostene abantu barimo ba Alphonse Nindeze abantu nkaba Sengreto Joseph hano ntabwo ndi kubabona hafi. Ndatabaye Ruwina wikomeza kumererwa neza ba Boni Mutwanashaka ba Gakwaya Mark bantu mwese ba Rose bubanje abasubuje cyane. Karangwayire Epiphany nawe ndakubona cyane, uragira uti bonjour Meki nari nkumbuye amakuru yanyu. Ubwo wari waragiye he? Undi muntu nabuze Marisha ni umuntu witwa Amahoro Cyprien. Amahoro Cyprien ntabwo amuzi, ubonze mu mararongo umarongo twatangiranye uruvugiro kera ariko sinkimubona. Nimbabaze Esperance nawe ntago umuzi? Oya, ndamusuhuje cyane. Rero abantu mwese Marishara ataze mujye mugaragara cyane muri komantera za bamenya Jumuiya ya Sena ibihe byiza, Chris Genizi ndetse
n'abandi mwese abakunzi ba Bwiza TV mukomeze mutange ibitekerezo tuzaya tugenda tubisoma gutya ibi bari no kugira tunabagaragarize ko tubisoma ibitekerezo mutanga bitugeraho cyane kandi murakora cyane muri abantu b'abagabo cyane n'aba kwanzi yo wisabano abantu b'abagabo ngira ngo nabagore biyumvamo ko ubahaye credit sibyo ubwo rero mwese turabashimiye cyane mukomeze mukore subscribe mukore like shares ndetse na comment hanyuma reka mbabwire nti mugire ibihe byiza muri ruvugiro mwari kumwe nange Shadrack Niyonsenga nange David Eugene Marshall bagire icyumweru cyiza n'ibihe byiza ubwo uruvugiro special muri weekend itaha uruvugiro rwo rurakomeza yeah bye bye.